amatwi Rugigana Kiyonga official, nimugire amahoro. Uyu munsi ngiye kubagezaho umugani ugira uti indyohesha birayi, umuvugo wa mbere. Ingurube iyobokwa n'abashumba bo mu Ngeyo. Dukurikire. Rutihunza inzarwe y'isayo, ingurube zahanitse umurizo, rwamuturagara ku bijumba n'igikoroto cyo mu bikoko. Igira ibikobokobo by'ubukombe, ikizihirwa isanze ibishanga, ikizimbaho inzarwe iganje, ikahavurunga ijabo rikahava, ikahacundagura bitavugwa, ikahavogereza ingurube nto, ikahatengagura cyane ngo iz'imicanda zihace, ikahacogoza ihaconshoma, ikahahindura amacanda, ikahavura ku bisayo, ikaharyama ahumutse, wayibyutsa ntiyumve, wayikoraho uyegereye ikagusigaho icyondo, ikagukwiza icyagane, yakureba igitsure ukirinda kuyicyura. Aho ishakiye gutaha ukayikurikira iyo nyumba, ukayireba uko yateruye, ukayikunda mu ngendo, ntijorwe mu ibondo, ukirinda aho yaciye ko hanuka bibi cyane. Wayireba itambuka ukayirata ku bitungo, wayikebukamo imihore, ukayihongera ibijumba. Uko yatendeje izuru ku iherezo ry'umutonzi, niko itengura ibivuvu, iyo rwarika amavubi ikabihoroba, ikabihwanya, ikabivunja, ikabivurunga, aho isohokeye ngo urebe uko yikeka kuba imvuzo, ari ukuzuraho ivu. Ubwo iteye mu nyambo, umutware w'uruyange yinyuriye ku irembo, bikanga Rwabwiga. Ingeyo zose zirakubana, n'abashumba barabyuka, barahamuka barahuruza, imyinjiro yo ikabitama. Bahimbyamo amakombe, ubwo ibiruru birahanika, inzamuruzo zirahoga. Uwarusazanye muri bo yirata kuyitsirika, amagambo arayacurika, ayibwira amateshwa ngo umurizo urawushyire irya, ntaya maso uyampange, wikwigira hirya, gumusange ibirabo. Mu buryamo nihakonje, mu ijanja nihashyushye, ntutinde mwigenda, gira uguruke ay'intashya, avugishwa ijoro ryose ngo burakeye barareba. Iyo ntamati ibugarije yegereye imyugariro, iraharyama harazibama, bayitura izimano umutware yohereje. Icyo gitebo cy'ibijumba ngo ikirabukwe ku rukinga, iragisanga igihugiraho. Buguruye ziraturuka, umutware w'uruyange yemera ko mu ngabo z'umwami nyir'u Rwanda bayirabukira ibitebo, bakayoboka ikabatwara. Iyo ni indyohesha birayi dukesha Padiri Alex Kagame. Bakunzi ba Rugigana Kiyonga rero, komeze kurikire ibiganiro tubagezaho imwe mu migani yo hambere itakiboneka henshi. Ku musozo w'iki kiganiro murakomeza kumva umusaza Rugigana Kiyonga abagezaho umugani. Nimugire amahoro. Ibyo nakubwira tuganira, ndakubwira nti ese uzi aho umugani bavuga ngo nta mupfu w'itabi aho waturutse. Dore ari mu myaka ya kera, nko mu w'igihumbi kimwe na magana ane na mirongo ine n'umunani, nuko impyisi yarimo igenda igitisi na Nyamagana, nuko ubwo yahunahunaga ishaka aho iza kwiba amatungo, ari umukecuru
wari ushaje ariko akaba n'umukene, nuko agira atya arirahira atekeye inkono yumva nta kotsi kazemo, nuko aravuga ati ati ndaye itabi. Nuko ya mpyisi yagendaga igeze haruguru y'urugo yumva umukecuru avuga ati ndaye itabi. Nuko impyisi nayo iti nuko impyisi iriyamira iravuga iti nari nahize nahebye, ati ariko wowe wa mukecuru ati ndakurya tu, ati ndakurya rwose, ati ahubwo reka niryamire inyuma y'inzu, ati ntegereze ko ushiramo umwuka ubundi ngwino pfore. Nuko impyisi iryamaho itegereza ko umukecuru iri bubone mu gitondo adakinguye urugi. Nuko igiye kubona ibona umukecuru mu gitondo agize adakingura urugi. Nuko impyisi uko yagategereje iravuga iti ati ati nta mupfu w'itabi, ati nibeshye cyane rwose. Nuko impyisi itaha amata gutyo. Nawe se mwana wanjye, abakuru kera baraganiraga mwana wanjye, ariko ubu ngubu se ko iterambere ryaje ngo haze za ziziyo, yewe aha mvuga iki se mwana wanjye, cyo giti mpagaritse n'ubugingo.